yegereye umbwa y'ahantu yari yasuye arayisurira asubiza iyo mbwa iraruka uri kumva bahera bavuga ati sura umusuzi w'umurutsambwa urutsimbwa ngo ni umurutsambwa urumva yagiye akenshi afite ahantu ahurira n'iryo tunga ariko basa nujya gupfuzambwira ijambo rya nyuma nanjye ndi ijambo rya nyuma ni ngo ndifite ijambo rya nyuma Yesu yavuze yaravuze ngo mfite inyota Loki nawe reka zavuga yapfanye cyaka ari kuri ya muntu kubona umuntu apfuye nge numva mpfuye abantu badakwiye kubabara bazishima ahubwo byahatare kuko ikibazo ntago ari ugupfa yego ni 10 to 10 TV jaja umukamezi rukumbi kandi wakamejeje wenyine ubizi Kadafi mumubwire ngo naguri rukumbi ko jaja yambwiye tubayikibuga oya Kadafi rakamejeje ariko si rukumbi numba za kariko jaja niwe rukumbi Kadafi se ko ari Kadafi ni ministre oya erega minister ashobora kuyobora abamurusha degree ariko bayimurusha juste baherutse bita amazina ejo kandi kwifugira reka tubiye n'abazabireba binicyo azabakorera mu rakiri baherutse bita amazina ejo bundi jaja niwe bise iryo jaja niwe rukumbi jaja irwanda Rocky n'abapampe tubahaye ikaze kuri 10 to 10 TV muri yumva gute dehere kuri Rocky ndumva ndishimye mhm nibyishimo kuba mwaje kunkigikira by'umwihariko twese ko turi no kuduza kudufasha gutaha hoteli yacu tuyereka abanyarwanda ni ikintu cya mbere mbanza kubashimira yego cano yanyu kuba mwageze hano ndishimye kabisa yego Savimbi ngewe ibyishimo biri kunze cyane eh ibyishimo bimeze neza cyane Savimbi wowe turanezerewe kabisa ni byiza uyu munsi nta gusanzwe nako turi no mu mwaka udasanzwe yego Sinzi ngira ngo nta nubwo ari twe twenyine urabona muri no minsi ibintu byo kwamamaza biri kugera ku rundi rwego n'umwaka w'umugisha cyane cyane ku Rocky papa cyangwa yamaze kuba superstar bimwe bakubaza cyero kiri umwana wundi ngo n'ukuru zabikina najyaga mvuga ngo nzaba umukarateka ariko nakabaye ubu nari kuvuga ati nzaba umuntu wamamaza uzaba umwamamaze miliyari macye mu kanwa kawe ntihazaburamo ijambo miliyari no kuhamamara no kuhamamaza oya umwama umuntu wamamaye aramamaza okay ako kano niyo mpamvu Rocky navuga ko Rocky Entertainment muri rusange ari umugisha reka duhere gato kuri Arafat Kaboy Rocky akunze kumvikana hari amatungo ajya aca muri filme ati namubonye Arafat ese hari abantu bavuga bati ese Arafat suku suku muharabika suku mudegarada muri genge biba bimeze bite bundi baravanga inyamaswa mbi ni umuntu urumva ravuze ngo niwe mubi before yuko nyina nyita utunyamaswa yego rukin ero i turabavandimwe ntago bivuga ruko anyanze wenda naba bivuga ngo ashaka kuba mparabika nuko wenda batazi uburyo tubanyemo muri rusange yego cyane ko atanaheruka kubivuga kuko yabonye ko hari urwego byavuyeho hari no rwego bigezeho so nyine kera mana impamya ko umuhanzi batangira kawuda n'abantu bavuga icyaka cy'icyango ya mpamya ko pirate abantu baramuzi yego ku ndirimbo ze nkeya afite ariko hari abapiti baririmba gospel benshi cyane tutazi rero nange yaza kuvuga ngo Arafat ni umuntu usenga wenda ntavuge nk'utwo dutungo nta muntu ubunzi Arafat ariko arimo aragira ari ahantu byaturutse yego byaturutse hari Arafat yajyaga ajya kurya utuburoshete yego uwo muntu nyine ngo baza gusanga ngo yotsaga imbwa ehe nuko byatangiye bamuserereza bo ntaga no guserereza nyine ubari mu banyarwanda bake none Rocky bamaze kuyirya Kaboy nkuko iyo bivuze utukoryo twinshi yagiye ahuriramo na ririya tungo imbwa bakajya bari musereza cyane ariko mu by'ukuri ni umuntu w'umugabo nk'ibyo bavuze ngo
ngo yajye akunda kurya burusheta hano ni munsi aho ngo ziraryuha yego bavumbura ko ari umuntu wicaga imbwa kazotsa kugira ngo baranamufunze mwarabibonye yego rero ibyo ni byatangiye musereriza kuri ririya tungo ati wari imbwa nyinshi ubwo nayo wabayeyo kuko buri abaca n'umugani bigira ngo turi ibyo turya yego sibyo ngo turi ibyo turya ehe bukeye ibyo bivuye ni imbwa ubwo kaboy ubwo kaboy kubera icyo gi yari icyo yari wongo icyo giye yagura ni imbwa yasuye abantu ariko ngo sinzi ibintu yari yariye bitameze neza mu nda arabizi iyo umuntu yari ibintu bitameze neza mu nda ari giye ashobora kugira harya buri mu kinyarwanda iyo umuntu ahumekiye hasi harya babyita ngo iki oya okay ni ibintu bibaho nako ni ibintu bibaho yegereye iyo mbwa y'ahantu yari yasuye arayisurira asikuzi iyo mbwa iraruka uri kumva bahera bavuga ati kabo yasura umusozi w'umurutsambwa urutsimbwa ngo ni umurutsambwa urumva yagiye akenshi afite ahantu ahurira n'iryo tunga ariko kabo ikakaze none ziriro yo nawe nawariro yo n'umwana kugambanira nanone ariko nyine ntari birije Rocky, hari abantu bavuga ko waryamiye Savimbi ko ko yari azamutse uko imyitwarire yari afite muri entertainment nyuma yaho wagiye muri RI nyine nka famiye yabaye nk'usubira nyuma ibyo bintu nibyo cyangwa Savimbi hari utuntu ahishahishe mu minsi iri imbere abantu bashobora kubona nk'uko bamukunze muri la vie est belle katari yanjye ni yande ni yacu njyewe nawe n'ubundi turavukana turwana dukorera muri studio imwe yego n'ubundi kuva kera ibyo kuba ngo naramuryamye yaratangiye kuzamuka ahubwo yazamutse kurushaho kuko n'ubundi dukorera hamwe urumva rero nta kuntu namuryamira ahubwo ubu ngubu nibwo ameze neza kuko ngira ngo nk'ubu ngubu iyo bavuze abasobanuzi byibura batatu mu gihugu abari moto yego nk'umuntu wize neza usobanura ibintu yumva ngira ngo abadukurikiye baraza kubikubwira nakora filime nziza ntago yigeze asubira inyuma ahubwo ubu ameze neza ari kurya amafaranga yo kwamamaza yego abana aracyabajugunya utwenda tw'imbere utw'inyuma se tuba turi hehe natwo tugumaho ameze neza kabisa urabona ntarubwo mbere ahubwo yasaga gutya abizi barabizi okay amavuta yaramuyobotse Savimbi hamwe na wenda n'indi genge mujya mutekereza Rocky adahari avuze ati ndahita yarinze ibintu ndabibasigiye ubwo buzima bwo muri RI Rocky ari mu zabukuru Rocky afite ibibondo Rocky nabyumva Rocky nyine yaragutse ubwo buzima Rocky afite madamu umbwira uti kudatako ngushaka ko mukeneye kumubiri kwifuza ko hari ibyo nifuza ko tuganiraho ubwo buzima mujya mu butekerezaho mu biro rarya lokingo nema banza gushaka mbo nubundi ngira ngo ntago ariko bizahora yego ahubwo Rocky mutari kumwe mbega byo kuvuga ngo amaze nko gusaza byo nta muri umuntu w'umusaza nubundi mba numva tuzaba dushaje yego ariko aramutse agize nk'ikibazo wenda gacaho yego nta cyatubuza gukomeza bongira ngo nkanje kugita cyane hari imikoranire dufitanye yego ariko ntabwo ari we ungurira filime cyangwa atume bazireba cyangwa sinaguze ihitamo noneho hakadafi arakamera ntabwo ari ukuvuga ngo hari ikintu byazamuye kubera gukorana ariko n'ubundi buri wese aba afite ikintu akora yego kandi cyakomeza kikanagenda mbo dushobora no kujya kumva nabonye ahandi hantu bampa amafaranga ngize gutya ahubwo yego ndagiye naho kira cyo kuvuga ngo kira cyo kuvuga ngo yashaje kira cyo kuvuga ngo yageze mu zabukuru oya ibyo byo natwe tuzaba twagiye ngira ngo abwo bira wari umubajije ngo yarandyamiye n'iki bo bira byo ntago ariko bimeze bimeze gute ntago yandyamira twebwe ikibuga cyacu kirafunguye imwe yakunze filime yawe arayikunda wejugunya hanze abantu nibo bicagurira urumva rero nta n'uburyo yandyamiramo keretse wenda nka kuriya tuba tubana naba nifite nk'udufilime twiza nashyize ku murongo naza ngasanga yadukoze ibyo byo ni ibintu bisanzwe ajya tunyiba nk'uko nanjye natumwiyo ariko hari ikintu mwigeze gukomozaho ngo cyo gupfubura filime hari abantu bazishinyaguraga bakazigira imirambo mbega n'umurambo bakawushinyagurira uyu munsi
abakunze bagusabye gukora Squid Game cyangwa indi filime Rocky ayasobanuye wabyemera bampaye amafaranga ego eh nayikora rwose cyane vuba vuba cyo bintu binabaho hano hanze mu kibuga cy'abasobanuzi ego kuko hari nk'abasobanuzi bajya bamagara akambwira ati mm ko hari filime wakoze nkaba nari inyibonye kandi iki cyumweru utasohoye filime ko numva nshaka kuyikorera nyine akenshi abikubwira yumva bimeze nk'aho ashobora kuba agiye gukora ikintu cyakubabaza yego barabizi nge mitambwira ati fata filime wowe ukore gira vuba ubwo watinze dukore uko mba nziko afite abantu be nange nimpuguka nzayikora abanje bakayireba ntago nge numva ko nizera ko kuba nakoze filime byatuma ndatayikora twese burumwe yakora burumwe akayikunda kwe nyine tu kuri Rocky Rocky wowe na Junior abantu bajya bavuga ko muhanganye afite Chris Easy ufite Papa Cyangwe ufite Savimbi afite Dylan Kabaka afite nabandi batandukanye ubwo buzima bw'ubushuti umbongo bwa bakeka ko muhanganye mumubanyemo gute wowe na Junior nibyo byiza nimba bakeka ko duhanganye nibyo byiza nyine Mundi mu bintu byose y'abantu akenshi bakora ikintu kimwe yego hari giye abantu bakeka ko muhanganye tubafika ati uzari bisoje kubona bahanganisha Ben na Medi kandi bo ni inshuti babibereye iyo ngiyo Cristiano na Messi abantu bakora ikintu kimwe kandi bose batwika yego akenshi mu myumvire yacu y'ibi bintu dukora abantu bumva ko abantu basa nk'abahanganye kuko akenshi ariko bakunda no kugiriranya abantu nyine batwika bashoboye ariko mu byukuri ntago ari hangana kuko nago nasono filme zose ngo nzimare ibyo by'abahanzi nta ni ibintu nago abamara ni ibintu nyine abantu bagiye bishyira amati bari abantu ubwo bose batwika buri ntibahanganye kuko bashaka kutugereranya akenshi bashaka kugereranya abantu yego kandi singe nanyu Rocky mu minsi yashize hari uwo mwakoranye projet ya Maître Nzovu biza kujya mu itangazamakuru nakeka byagiye no mu rukiko byarangiye gute reka bariho duhera ntago nagize ikibazo nigeze ikibazo ngira ngo abantu barabizi bwa hafi yego hari uburyo mva nk'ahantu nkuko kumvuye hano ndatuvuga mfite ibipapuro amakonta ari biki n'ibiki yego amakashe yange ya company amaresi bimwe mpabakiriye yego muko nsukira umperezi tu ukore usubarugiye nago fate neza uyu muntu ari mu kiganiro aranywa humura ya DC yarazi ko mu kiganiro batamwe gafanta yego ati hari ikibazo wagize kadukomereza aho ngaho rero baranyiba yego umuntu yaje mu modoka yange arafungura kamuruka boroke imbere yego apakira ibipapuro bya byose amakonta ari biki n'igipapuro cyampamagazaga mu rukiko aragitwara yego ntibuka amatariki urubanza ruzabera kuko ngirene narabandikiye mbere gakima mu metere nzo vitakomeje gusobanurwa habayemo imbogamizi za corona n'iki ariko ni time twayisubukura tukarangiza amasezerano neza ariko kandi ushyiremo gake nago ngiye nywa fanta nyinshi biterwa na corona bisa nk'ibihagaze ndabibasobanurira ariko umuntu nyine iyo yakwitendetse nyine abona wenda si wamenya ari bibaho noneho urukiko rero rubanza rwabaye ntahari ntanabizi yego anje yarahari umunyamategeko wawe umunyamategeko wanje nawe yamamugira ambwira ati si urubanza ruzabiterekeza inzindo ndabwira tubanye ibyo bipapu ejo mundi nibwo nabibonye phone yange rero ndagira nkwereke njye nsukire mu kirahure bose tube turi hasi nago meze nka Savimbi uri kumva yego noneho ikintu cyaje kubaho rero ikintu cyaje kubaho urubanza rwabaye ntabise yego ruburanwe ejo bundi ngiye kubona mbona umuntu aramamagaye ati nagutoreye ibintu muri telefone yange bamvuniye gusabaga handitseho nimero ngo uwabitoye nanamuhamagara turi hano umuntu wari ariko yavuze ko yabitoye ariko ngiye nayo nabyisigiye mu modoka yego yeka kare nk'umumeni waje akabiterura azi ngo harimo ifungo cyangwa harimo ibintu biri bumufashe Rama n'amafaranga yego shani boy no musaza turamwemera noneho nuko nabiketse yego arabinzarira ndebye mbona nibwo basuye n'imyanzuro y'urubanza imyanzuro yari imeze gute mu rubanza bavuga bari ababuranaga ba Maître Nzovu hari amafaranga wagombaga kubishyura ngo bahombye yego n'umuntu wo mu dufaranga nk'ibihumbi magana atanu gute ibihumbi magana atanu byabaye miliyoni umunani hafi cumi n'ebyiri kwa kwifuza nyine umuntu akabati reka nitendeke ku muntu wenda ashobora kuba afite amafaranga kandi nta nayo yego anca zirindwi ngo namuteye igihombo cya miliyoni zirindwi kandi ntaranze kumukorera akazi haraje imbogamizi za korona ziko zahombeje abantu ndabizi cyane ndavuga nti nta kundi nyine ubwo yanyitendetseho kandi twari tubanye neza nta n'ikintu mpfa nawe yego
no umuntu asobanura imwereka imbogamizi iri gutuma nakora filime ari cyo kitaramira ngo ntari ibi ntabirenze ariko iminsi bamyinshi hakirimo ibyo bibazo mbona agiye mu rukiko kandi twaganiraga ducata nkaho nta kibazo gihari yego mu rukiko rero baburanye ntahari urukiko nabo nimba baravuze ati wenda ruko ntawe uhari ariko babona uwo muntu nawe yarakabije kunca miliyoni zirindwi baca urubanza ntahari navuka wanjye adahari banca miliyoni ebyiri ugomba kubishyura uzajurira wenda zibe nk'ibihumbi magana atatu oya urubanza ubwo rugomba gusubirwamo kuko rwabaye ntahari mfite impamvu zatumye byose bibera nyine uzajurira ntago urubanza ruzahagarikwa ubwo byitwe nkaho rutanabaye Okay. Biri abintu byagusigiye somo kufasha abantu ubushuti dutera imbere yego byansigiye ko nta muntu nzongera gusinyira bira mupango njye ni umuntu twari tubanye nk'icyo dufashanya yego nabwira ati ufite nk'amadorari ijana n'ubu yampaye se cyase gutyo atari kuvuga ngo ni umuntu dufitanye amasezerano avuye muri Amerika zarahindutse turumvikana ati metere nzovu ngiye kwikorera ntari bipike yarayipfubije yego urabona ko yari imaze gusubira hasi biragaragara cyane biragaragara cyane ko pimpi ica filime rwose agashinyagura noneho gupfubura byaranze no kubikora neza byaranze nyine ntago abikora naba ariko nyine arananiwe arabipfubya hari ukuntu ubona hari ukuntu umuntu akora akazi akina nako kandi njye burasinjya nkina n'akazi nkina wenda nshobora gukina n'umushahara yego najya muri filime agatangira kuvuga gahora avuga imboga z'ibyongereza abona abantu bakeneye ukuri bakeneye swaga muri filime ibyo bintu rero ntago tubyemera twita dukora akazi ibyo bintu ntago bigitwika uzarebe yaje kenshi akunda kunsebya avuga no ku buzima buri prive ariko njye buriya mvuga ku kazi gusa yego kazi gusa ntabwo yari agitwika umusaza yego muri uyu mwaka wa 2021 twagize ibyago Jay Polly arataha Joe arataha abo bari byamamare ese nka genge mwigeze mwicara muvuge ngo ko Jay yagiye Joe aragiye twebwe biza bimeze gute ntabwo kuba bari abantu twakundaga kuba baratabarutse aribwo twatangiye gutekereza ngo natwe tuzapfa cyangwa urupfu oya Lokino twicaye dusanzwe tuzi ko tuzapfa buri cyavutse cyose kigomba gupfa niko gahunda niko gahunda meze rero twe buri munsi duhora tubitekereza ko tuzapfa niyo mpamvu iyo turi no gukora cyangwa turi gutwika nta kujenjika kuko n'umunsi ushobora kuri wa nyuma Loki umunsi wapfuye Savimbi ntabwo uzabuhari ushaka zitwara ate ubimubwira uyu munsi ukiriho byumva Savimbi na genge yose siko kibazo nzapfa nyuma ye uzapfa nyuma ye Savimbi umunsi Loki yapfuye bo subaye nagiye gupfa ni iki wifuza ko tujya tubona ibyamamare like wenda abana muri genge itwika igirute uti wenda champagne n'ibindi bitandukanye aho hafi abantu bishime ko wenda Loki aruhuse cyangwa n'ibindi bitandukanye uwo munsi wowe ubushushanya gute Loki azaba atagihari byiteka umunsi sinzi ariko yanapfa ariko none si yanapfa gupfa nazanye du test rapide yanga kwipima yanze ko ibintu yice yanapfa ariko sinzi ibyo bintu ntago nigeze mbitekerezaho byo kuvuga ngo apfuye birashoboka da yego nubundi tubaho nk'abazapfa ejo tuba tubizi ko sane sa bishoboka nta umenyaho ruturutse yego ariko inkuru nyine basi bizasigara tukavuga tuti byibura yakundaga iyo nkuru ni iyi kano ko kunywa ndumva icyo gihe abantu bazanywa icyonzi cyo okay ni ukuvuga ngo bizaba ari ibirori bizaba ari ibirori ari kuko oya ibirori biba bitatu ariko abahanga bavuga kuvuka kurongora cyangwa gukora ubukwe hamwe no gupfa kubona umuntu apfuye nge numva mpfuye abantu badakwiye kubabara bazishima ahubwo byahatare kuko ikibazo ntabwo ari ugupfa yego ahubwo aho ugiye nyuma yo gupfa nicyo kibazo kuko ngewe ahantu nateguriwe ikambi iki ni iki kubera imirimo myiza nkuko numva nzaba nanaruhutse ibintu bibera kuri iyi si kajambo njya yego urwunge tumwe urwunge muvuga ati umuhitinze ubutayarageze ku mana novarandi tuze tubyine turirimba izamazamuka dutumire ngira ahubwo yego hari umukozi w'Imana wampanuriye yarangiye nizerera mu bintu by'Imana cyane yambwiye ko nzapfa nshaje cyane yego nzazira kandi ngizabukuru
utwo dutego ushaje cyane kurusha nde akora byose nzapfa nshaje ndi myaka 100 niko yambwiye mwibanga rikomeye cyane ara no mukozi waye arakantu kajya wenda harakantu njya natekereje ugasanga wenda nko kukiriyo cy'umuntu umuntu aravuze ati jambo rya nyuma yamagi umusanuje gupfuza mbwira ijambo rya nyuma nange ndi ijambo rya nyuma ndi ngo ndifite ijambo rya nyuma Yesu yavuze yaravuze ngo mfite inyota loki nawe reka zavuga yapfanye cyaka ari kuri ya muntu ariko ikintu nakubwira ibintu byo gupfa mureke tunabivye reka tubisimuke Rocky abantu bo kumuhima mwasenganaga cyangwa n'ubu mu gisengana ubuzima bumeze gute nyuma ya Holoki abaye cyamamare ni ishema kwitorero ryacu cyane ko nahantu ngeze hose nkomeza kugaruka ku idini ryanjye ya DPR ndivuga neza ndihesha ishema ni ishema ku idini ku bantu bose bateranira muri ADPR ntagaruka ngo andi madini ndayapinga yose ndayemera ariko nyine ngiye mfite iryo nahisemo nanakuriyemo mu rugo bankurijemo ari ryo ADPR yego rero aho hahiriye nkaba umuhitinzi iwana na pastor ajyamagara akambwira ati mwana wanjye ngwino nkurambikeho ibiganza turebe ko wakomeza kwatwika neza yego ku munsi weje mufite Saint Disco ku Kibuye Buriane Gengo mufata gute ni rutwitse ni umumeni wirwanye nyine uje umubona nawe aje jo bunda rahatwitsa zikwishakira nyine ubuzima yego numuje tarimo ntisha nisha ntago isha Saint Disco Brianna arimo ntago hashya aho arimo harashya yatayemo ni hashya ngo ari mane baramubukinze kugeza hari ryari ahubwo abantu mutegura Saint Disco nta wundi mudiju baho hari badanje yego nubita DJ Rice cyangwa Serioneri umudiju ukomeye cyane wanabyigiye muri Amerika yaje mu Rwanda ejo bundi yitwa DJ Rice mugiye kuri Instagram uramubona umusore w'ibogari wigiye ibintu byo kudija hanze yego ngo niwe nahisemo kujyana Karongi gucurangira abantu nk'inzobere muri ibyo bintu yego na DJ Buriane Rutwitsi baze basusurutse abantu nimba bari buturiye bo kukibuye ejo mwese n'abari kukibuye muzaza za bira Serent Disco ni muri Delta Hotel muze kwinjira ni make muze turye show yego Rocky dusoza fata ku mavuta super manager n'abantu baje baratwika wenda birakunda ariko muri iyi minsi itangaza makuru ni babanye neza bamwe bari kugitwaraho nabi niki cyafashije Rocky na genge kuba uyu munsi bagitwika bikemera ikintu cyambere ni imana yadufashijemo yego cya kabiri na hari abantu bazi ko gutwika bisaba kugira ngo uvuge abantu nabi cyangwa utukane cyangwa nyine wigire yego gutwika rero kwiza kunaramba guhoraho ni ka gatwiko kadafite uwo gashaka kuhutaza kubangamira ibibura ntabwo dukunda gutwika turi kuvuga umuntu yego twitwikira ibikorwa byacu tudashatse kugira uwo tubangamira rero gutwika kwiza no gukora cyane ugasenga ubundo kitwikira ariko utacatse kugira uhutasa Rocky ndacyeka ariko mu butayu cyangwa mu masengesho sabira umugisha abakunda Ten TV abakunda Rocky Entertainment abakunda Rocky byumwe ariko abakunda Savimbi abakunda la Fat Cowboy na Kadafi ubundi imana ibahezagire nkuko nawe muri iyi minsi kuguhezagira aba bantu bose uyu mugabo avuze nica no manu baho umugisha ba heavy use ni cyano nabonye ubiri inyuma ari jaja mukameze bakamejeje kandi rukumbi abuga bamukunze bibuke ko nimba ni umukobwa uri kwirwana ubwo bakore subscribe share comment like na unlike byose mwe mukande akomeza hatwikica no 10 to 10 nabonye ishobora kuzahindura byinshi amen murakoze cyane Rocky murakoze mubyeyi